Bavandimwe nshuti inkoramutima za Kizito Mihigo, shalom shalom, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristu, Kristu Yesu akuzwe. Uyu munsi tugeze ku munsi wa kane wa noveni yacu y'umuryango remezo mpuzamahanga wa Kizito Mihigo, aho twitegura urugendo rugana Iriziye, kandi turashaka gukomeza gusabira amahoro mu gihugu cyacu, dusabira amahoro mitima yacu cyane cyane. Ubwo rero bakristo bavandimwe, kuri uyu munsi wa kane mureke dukomeze twisunge iyaduhanze, iyaturemye, kuko ari yo mugenga w'ibihe n'amateka. Insanganyamatsiko y'uyu mwaka yitwa ngo nimube abanyampuhwe nk'uko so ari umunyampuhwe. Yezu Kristu, twiyambaza muri iyi noveni yacu w'umunyampuhwe, dukomeze tumwereke ko Kizito Mihigo ashyirwa mu rwego rw'abatagatifu. Dusabira Kiliziya yacu ntagatifu n'umwiherero w'Iriziya, nk'uko nabivuze mu kanya, dusaba kwiyunga n'Imana nyuma yo kwiyunga natwe ubwacu. Dusabira igihugu cyacu amahoro ndetse n'akarere k'ibiyaga bigari. Dusaba ubwacu ngo dawe babe umwe nk'uko nanjye na data turi umwe. Dusabira impunzi n'abatagira ibyangombwa. Dusabira abarwayi, imfubyi ndetse n'abageze mu zabukuru, abapfakazi, abacu bitabye Imana na roho ziri muri purgatori ndetse n'imfungwa. Dusabira na twebwe ubwacu inkoramutima za Kizito Mihigo. Dusabira na kugira ngo twemerere Roho Mutagatifu kudukoresha, kandi dushimira Imana y'umugenga w'ibihe n'amateka. Dukomeza gusabira urubyiruko. Bakristo bavandimwe, iyi noveni itubera akabando ko gukomera mu kwemera kwacu muri iyi si imeze nabi, muri iyi si y'amakuba, muri iyi si nta turamutse tutishize mu biganza bya Yezu, bigaragara ko rwose ntaho dushingiye. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Isengesho ryo kwicuza ibyaha. Kuririmba. Ni wowe manza maso, ni wowe ntangamiye, nyagasani undutire inshuti, undutira byose mbere y'umubyeyi ntagereranywa. Ngaho nawe nyibutsa kudatererana, bakwisunze bakwize. Ngaho nawe nyibutsa kudatererana, bakwisunze bakwize. Nyagasani hindura imitima y'abayobye, bakugane bakugarukire, Mana nzima bakwiture, wowe wabaye byose. Ni wowe manza maso, ni wowe ndangamiye, Nyagasani undutira inshuti, undutira byose mbere y'umubyeyi ntagereranywa. Ngaho nawe nyibutsa kudatererana, bakwisunze bakwize. Ngaho nawe nyibutsa kudatererana, bakwisunze bakwize. Nyagasani humuriza, humuriza imitima yabye, yemera igira imbaraga mu kwizera, mu kwemera muri wowe urukundo. Ni wowe manza maso, ni wowe ndangamiye, Nyagasani undutira inshuti, undutira byose mbere y'umubyeyi ntagereranywa. Ngaho nawe nyibutsa kudatererana, bakwisunze bakwize. Ngaho nawe
nibutsa kudatererana bakwisunze bakwize amen. Mana Data, mubyeyi wacu kandi mugenga wa byose, mu izina rya Yesu Kristo turagushimira ko ibihe n'amateka bigengwa nawe wenyine. Igihe umuntu we yihatira gukunda ngo abone mu ijuru, abone ijuru, tubona imbere yawe inema yawe idufubitse urwo rukundo rw'itegeko nshinga ry'iwacu mu ijuru, dukomeza gutambutsa amashimwe yacu imbere ya ritari y'ubutatu butagatifu. Turagushimira intore zawe washize ku isonga kugira ngo uru rugero rutubumbye rubashe kuvuka no gukomeza kugirimbuka. Umuryango remezo mpuzamahanga wa Kizito Mihigo, komeza ubufasha mu mpande zawo zose kugira ngo ukure ujye mbere iteka, uharanira kuzuza ugushaka kwawe, ugera ikirenge mu cy'intumwa yawe Kizito Mihigo. Iyo umuryango remezo nugimburukire kubona icyo ugamije cyuzuzwa umunsi wagenwe nk'ijuru, ari cyo kubona uwo wagize intumwa y'amahoro yawe Kizito Mihigo wa Kibeho hatagatifu ashirwa mu rwego rw'abatagatifu kudusabira ubutitsa. Kugushimira dawe ntibitandukanye no kugutakambira tugusaba twiyoroheje ngo wumve ibyo twarondoye byose hejuru bigize lisite y'ibyifuzo byacu ndetse n'ibyifuzo by'abavandimwe bacu bose mba mutima zabo. Nyagasani uzumve gutanga kukamba kwabo. Nta yindi Mana muwanye, ni wowe twiyambaje twisunze impuhwe zawe zigaragarira muri Kristo wawe w'ikimenyetso cy'urukundo rwawe muri twe. Twisunze kandi ubuvugizi bwa Mutagatifu Tereza w'Umwana Yezu n'uruhanga rutagatifu, atwigishe ka kayira gafunganye yakurikiye kakamuhesha ijuru no kubarirwa mu mubare w'abarimu ba Kiliziya yawe. Nadusesekazeho ya mvura ye y'amaroza, maze duhumure ubutagatifu atari twe twenyine, ahubwo n'imbaga itabarika duhetse mu ngobyi y'amasengesho. Ugirira umutoni wawe kandi sugi Mariya mubyeyi wacu, dupfukamye maze utwumve, uduhe ibyo tugusaba. Mwezi Imana wo wasakaye mu isi, ijambo wigize umuntu, turakwiringiye. Isengesho ryo kwicuza ibyaha cyane kugirira byose ndabyanze ubuntu kandi ngira iteka kandi ndikubuca Yesu Kristo umwana wawe ukunda, nawe winyize sinshaka kubisubira, ndashaka kuba uwawe. Ngwino Roho Mutagatifu, usanganye imitima y'abakwemera bagukunde, uhereza Roho wawe byose bibe bishya, n'isi izabone guhinduka. Dusabe Imana wamenyesheje abakwemera Roho Mutagatifu, turagusaba kubwirizwa nawe no gukunda bitunganye no kunogerwa na biteka bwa Yesu Kristo umwami wacu. Amina. Yo gukurikizaho kwambaza ubutatu butagatifu. Ndagusingiza Mana mutatu butagatifu, ndagusingiza ko ari mwe bagenga b'isi, ndagusingiza ko ari mwe bagenga ubuzima bwacu, tukabashimira ko ari mwebwe mwateganyije uwo mwanya mukaduhuriza hamwe aho dutataniye hirya no hino, mukaduha umutima umwe kugira ngo tujye duhura duhimbaze izina ryanyu. Mana mutatu butagatifu, Mana Data rurema we waturemye mu ishusho yawe, Mana Mwana we waje ukaducungura, ukaba indishyu y'ibyaha byacu. Mana Roho Mutagatifu we twasigiye nk'umuhoza kugira ngo twigishe, utube hafi iyo Nyagasani neza atatubwije ari wo tubitwiriza byose. Ndabasingiza muri umugoroba wewe muryango remezo Mihigo Kizito wamamaye isi yose, aho duhura tumwibuka kandi kugira ngo dutoreho akarorero kuri we kugira ngo natwe tuzabatagatifu nk'uko nawe mutagatifu. Ndabasingiza rero kubera ko ari mwebwe ba nyiri byose. Mukomeze mubane natwe muri iki cyumba cy'amasengesho,
mutima wacu mukomeze mwishyire hamwe kandi mwiyungure ubumenyi cyane urukundo ubwiyunge ndetse no kubabarira ari nabyo yadusigiye nk'aho ari icyitegererezo turabasingiza Mana butatu butagatifu turabasingiza Mana butatu butagatifu singizwa Data singizwa Mwana singizwa Roho Mutagatifu nabasingiza Mana butatu butagatifu uko mubikwiriye nimusingizwe kuko ari mwe muduteranirije hano nimusingizwe ko ari mwe mwatubwirije ndetse mukaba muri buduhe n'ibyo turi buvuge musingizwe Mana butatu butagatifu turagusingiza Mana butatu butagatifu dushimira ko ari wowe wemeye ko duterana kuri uyu mugoroba kugira ngo dusingize izina ry'Imana ishobora byose Mana butatu butagatifu tutayobowe nawe ntacyo twashoboza niwe dushoboza muri byose turaguhamagaye Mana butatu butagatifu ngo uzugendane natwe ubane natwe kandi imitima yacu uyisukure kugira ngo tubashe gusingiza Imana kuramya Imana no kwihimbaza bikwiye Mana butatu butagatifu turi imbere yawe ntacyo twishoboje dushobozwa nawe niwe muyobozi wacu turakwakiriye muri iri sengesho tugiye kuvuga reka ubane natwe uyobora amagambo turi buvuge kandi turagusingiza butatu butagatifu ko wemera ko aya masengesho tuvugira imbere yawe uyazamukane agere mu ijuru ameze nk'ubavuhumura neza atuvuganire avuganire igihugu cyacu atuvuganire abanyarwanda avuganire umuryango bimezo avuganire imiryango yacu turagusingiza butatu butagatifu kukuririmbo Imana kukunyenye tutagushavuza wakwirakwije ivugura hose mutagatifu singizwa kuko uje kutuvugurura uje kuvugurura ingabire twagabiwe igihe duhabwa Roho Mutagatifu ngwino rero izo ngabire zere imbuto kandi zirumbuke maze tukubere abahamya muri iyi si y'umwijima ngwino Roho Mutagatifu ube hagati muri twe maze utwigishe kubaha Imana kuyikunda no kuyikorera ndetse tukayihamya n'ubutayemera ngwino utuvugurire Roho Mutagatifu ngwino roho w'imana nzima ngwino utuvugurure ngwino umurikire imitima yacu ngwino udutoze kukugana turakwiyeretse muri aka kanya washatse ko duhurira hamwe kugira ngo ube rwagati muri twe nk'uko wavuze uti iyo babiri cyangwa batatu bateranye hamwe banyambaza mba ndi hagati yabo natwe ntidushidikanya ko uri rwagati muri twe ngwino ukomeze buri umwe wese ngwino uyobore intambwe zacu kandi roho w'imana nzima tukwizeyeho ibyiza byose ugabira abakwemera ngwino roho w'imana nzima mutagatifu ngwino wongere utuze ingabire
twahawe ubwo twakomezwaga. Nk'igihe wese yahabwaga ingabire ze, cya gihe umanukiraga ku ntumwa, turaguhamagaye Roho Mutagatifu muri aka kanya, buri wese ingabire ye igaragare, tuvanemo ubwoba, tuduhe gutinyuka, kugira ngo tukubere abahamya ya no ku mpera z'isi. Bino Roho Mutagatifu, Roho wa Nyagasani, turakwambaza nk'umuhoza, umubyeyi w'urukundo rudapfa n'uw'imbaraga z'Imana Data na Mwana. Ngwino muri twe usengane natwe, udutoze umuco wo mu ijuru. Ngwino utuzanire amahoro arambye agirwa n'abagukunda. Ngwino utsinde inzangano n'inzika, utsiratsize ibitanya abana b'Imana, maze isano risumba iy'amaraso ibabumbire hamwe. Ngwino muri twe ubigirishije ububasha bw'impuhwe z'Imana, ubuvugizi buhanitse bw'umutima utagira inenge wa Bikira Mariya, tukwingingira no kutwingingira kwa Mutagatifu Tereza w'Umwana Yezu n'uruhanga rutagatifu. Amen. Bavandimwe, tugiye gukurikizaho kwiyambaza eshapure y'impuhwe z'Imana. Urabanza ijambo ry'Imana, ukurikizeho eshapure y'impuhwe z'Imana. Muvandimwe, dusomere ijambo ry'Imana ry'uyu munsi ryateguwe. Ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya Izayi, umutwe wa mbere, umutwe wa 11 kugera ku 17. Uhoraho avuze atya: ibitambo byanyu bitagira ingano bimbwiye iki? Ibitambo bitwikwa bya za rugeyo n'urugimbu rw'inyana maze kubihaga, amaraso y'ibimasa, ay'intama n'amasekurume sinkibishaka. Iyo muje kunshengerera, ninde uwo yababwiye kuza kumvogerera ingoro? Nimusigeho kuzana amaturo y'imburamumaro, umwotsi wayo narawuzinutswe. Imboneko z'ukwezi, amasabato n'andi makoraniro, iminsi mikuru ivanze n'ubugome, singishobora kubyihanganira. Imboneko z'ukwezi n'ibirori byanyu ndabyanze, kuko bindemerera, nkaba ntagishoboye kubyihanganira. Iyo muntegeye ibiganza mbima amaso, mwakungikanya amasengesho sinyatega amatwi, kuko ibiganza byanyu byuzuye amaraso. Nimwiyuhagire, mwisukure, nimumvane imbere ibikorwa bibi byanyu, kandi muherukire aho kugira nabi. Nimwige gukora ikibi cyiza, muharanire ubutabera, murenganure urengana, murwane ku mfubyi, mutabare umupfakazi. Iri ni ijambo ry'Imana. Nimwige gukora ikiri cyiza, muharanire ubutabera, murenganire urengana, murwane ku mfubyi, mutabare umupfakazi. Nimwiyuhagire, mwisukure, nimumvane imbere ibikorwa byanyu bibi, kandi muherukire aho kugira nabi. Mureke kuzana amaturo y'imburamumaro. Iyo muntegeye ibiganza mbima amaso, mwakungikanya amasengesho sinyatega amatwi, ibiganza byanyu by'amaraso. Nijye gukora neza, mushake imanza zitabera, murenganura abarengana, mucire imfubyi urubanza, muburanire abapfakazi.
Iyo muntegeye ibiganza mbima amaso, nakungikanya amasengesho sinyatega amatwi, kuko ibiganza byanyu byuzuye amaraso. Iyo muje kunshengerera, ninde uba yababwiye kuza kumvogerera ingoro? Ibitambo bitagira ingano byanyu bimbwiye iki? Umunsi yo kuzana amaturo y'imburamumaro, umwotsi wawe narawuzinutswe. Bavandimwe, iyo muri iri jambo ry'Imana ndabona Imana turayibabaza cyane. Uburyo kugeza aho iturambirwa. Nta mugayo isi twese uretse no ku Mana, natwe hari aho usigaye ureba, ukitegereza, ukibaza ibyo ari byo, ukabona ibintu birakuyobeye ndetse bikagira n'aho wibaza niba Imana ikikwibuka. Ngaho rero Imana iratubwira iti, ibyo bimariza iki? Nimusigeho kunzaniraho amaturo y'imburamumaro. Bake dusabe Imana bitakambire, tubabarire, iduhe imbaraga tuyemerere, maze bitege amatwi dukore icyo ishaka, maze twuhagire ibyo biganza byuzuye amaraso ibikize. Nyagasani utubabarire. Iteka ryose. Yewe aya magambo nkimara kumubona nayabonye nk'uwikanga, ariko haruguru yaho hari amagambo Imana yabwiraga abantu b'i Sodoma n'abagomora yari hafi kubarimbura. Urabona ko aya magambo arimo uburakari, uhora yararakaye. Ariko iyo turebye isi ya none, dusanga n'ubundi yari ya Sodoma na ya Gomora Imana yarimbuye cya gihe. Natwe abakirisitu twagize amahirwe yo kumenya Imana. Ibintu biteye ubwoba ni ibintu birenze ubwenge bwa muntu. Njye uko bibona, ariko none nkavuga nti se, hari igihe uba ufite rwose nka ufite utubazo twakurenze, ugapfukama ugasaba Imana ukabona ntikumve. Se iyo itakumvise nawe burya ishobora kuba nawe yakubariye muri aba ngaba. Ese ko hari igihe uvuga uti ngiye mu misa ntazi ituro ryanjye, ukisuzuma hirya no hino ugasanga wenda wagerageje, ni ukuvuga ngo buriya nabwo hari nk'akandi kantu wibagiwe, ukaba na none uri gukoza soni imbere y'Imana. Njye amagambo yanshanze, simbizi, birasaba kwigengesera cyane. Umuvandimwe wajyaga avuga ngo ukugerageza kubaho ngo nta cyaha, simbizi, ku buzima bw'umuntu biragoye, ariko no kugerageza, ariko icyaha bavuze mana cyo kuvuga ngo umuntu afite amaraso mu maboko ho birarenze. Siyo ko bavuga ngo niba ututse umuntu ngo uba wishe, niba umurakariye ngo uba wishe, w'abakirisitu bavandimwe, kugera mu kirenge cya Mihigo Kizito biragoye, biravunanye, ariko ni uko ubigerageza. Yezu Kristu akuzwe. Iteka ryose. Iteka ryose. Iteka Muvandimwe bavandimwe. ryose. Iteka ryose. Ndi iminsi mikuru ivanze n'ubugome, sinkibasha kuyihanganira. Aha hantu mpise njyewe nirebera iwacu murambabarira, ko twiyerekana
ko dusa neza, tugira neza, ariko inyuma mu by'ukuri ari ubugome twimirije imbere. Kandi noneho tukaba twitwa ko ari abakristo. Ndagira ngo ngaruke ku ijambo rya Odeta avuze ngo dushime Imana ko twamenye Imana, ko turi abakristo. Ariko njye ndagira ngo nivugire ntabwo ari urubanza ndi guca. Mu by'ukuri urebye aho situasiyo y'iwacu igeze mu myaka 30, njye ndibaza ngo ariko koko buriya turi abakristo. Numva rero muri iri sengesho dukora mu by'ukuri kuko dusaba ngo Roho Mutagatifu atuvuguriremo ingabire ze twere imbuto za mbuto ari zerekana koko turi abakristo. Tuzabyerekana rero dukora iminsi mikuru ishimisha Imana, atari imwe Imana iri kutubwira ko yazinutswe. Ni ukuvuga ngo yaratuzinutswe mu by'ukuri, ibyo twatura ibyo ari byo byose. Icyo dusabwa rero ni ukugira ngo tube nka Ninive, duce bugufi, dusabe imbabazi, kandi duhindukiye burundu kugira ngo za mbuto zere zigaragare za Roho Mutagatifu, za ngabire zirindwi atugabira. Mu by'ukuri kiriya cyago, kariya kaga igihugu cyacu kirimo tukaba twarabigejeje no mu karere, mu by'ukuri aya mahoro dusaba koko asagambe kandi asakara agere kuri bose. Birahera rero kuri twebwe, nk'uko Kizito yavuze ngo mbere yo kwiyunga n'abandi ngo banza wiyunge nawe ubwawe. Ndatekereza rero ko kuri uyu munsi wa kane w'iyi noveni, kuba duhuye n'iri jambo ry'Imana ry'uyu munsi ryateguwe na liturujiya ya Kiliziya Gatolika ku isi yose, niryo ryasomwe. Buri wese rero yagira ko yisuzuma, noneho na za ngabire twahawe zitumurikira zitwereka inzira nyakuri ikwiye koko yo kuba abahamya b'Imana muri iyi si y'umwijima. Ndumva ari icyo nakuyemo, kandi nifuza ko rwose buri wese nyagasani afite uko amubwira, ariko mwibaze ko tugeze aho Imana ngo ibyo byacu byose biyinukira, ibyacu byose bimaze kuyitera, yenda mvuge mu mvugo nyandagazi, iseseme mu by'ukuri, kugira ngo twumve ko bigeze ahantu hakomeye, nk'uko ijya kurimbura Sodoma yivugiye ko n'iyo yahasanga umwe yemera apfa kuba yemera. Muze rero natwe tuba abahamya muri iyi Sodoma, haba uwemera koko yemera ko Imana ishobora byose kandi ishobora kudukiza aya makuba yose, hanyuma tukabona amahoro. Kristo Yesu akuzwe. Iteka ryose. Umucuranzi umwe yaracuranze ati, dore turasenga ariko ntiwumve, niba wumva kandi ntukidusubiza. Mana yaturemye kandi Mana twambaza, wowe rwose turangamiye, nta wundi twabona twarangamira, nta banyamakosa. Muri uyu mugoroba ndatekereza umupadiri wakundaga gusoma akavuga ati, Nyagasani ni Dominiko Ngirabagenginya yakundaga gusoma agahita avuga ati, Nyagasani uramutse witaye ku byaha byacu, ninde muri twe warokoka? Mwige gukora icyiza, muharanire ubutabera, murenganure urengana, murwane ku mfubyi, mutabare umupfakazi. Ibi bintu ndabisabira cyane cyane abafite amaboko, ndabisabira abafite ubushobozi bose, abayobozi cyangwa se abategetsi b'iyi si, mu by'ukuri cyane cyane abo muri Afurika, cyane cyane ab'iwacu bakomeje kurenganya abantu. Nkasabira kugira ngo, sinzi umuvandimwe wavuze ati dutsinde ubwoba, mu by'ukuri ibi byose murabona ko Imana ibidusaba twihereyeho ku giti cyacu, ngo koko nibyo, koko ubwoba butuma ubwonko ngo murenganura barengana. Banyarwanda, Banyarwandakazi, ngo muvandimwe aberaho gukura abandi mu makuba. Kizito yarabikoze, n'urugero rufatika yakoze. Ntekereza ko yaba ari hanze aba yarakoze ibirushaho, ariko mu gihugu yahagaze ku maguru yombi rwose, abona ko ubumwe n'ubwiyunge buri kure. Muri iyi minsi, muri iri sengesho, mukomeze mushire Ingabire Victoire mu masengesho. Abantu batoteza abandi, babasuzugura bagira gute? Abo bose tubereke Imana, cyangwa se abo bose bakunze kuvuga ko
nk'abakaridinali bacu bakavuga bati rwose hashize imyaka 30 umunyarwanda ariho neza nta wubundabunda kandi ariro kontrere y'ibyo bakora. Dusabire uru rumuri nyamwijima rwateye mu gihugu cyacu, nkeka ko no kuba dusenga isengesho ryacu hari ntirigere no mu ijuru ni intimba ikabije dufite ku mutima, ni intimba ikabije idutera kandi ubundi twagombye kuba vurema abemeye Imana ngo dufite ukwemera nk'uko kwa kungana nk'ururo twabwira n'imisozi ikigira hirya. Nyagasani korera mu bana bawe rwose bagusenga mu by'ukuri, utugirire impuhwe mu gihugu cyacu, imfubyi zirenganurwe, abapfakazi barenganurwe, mbese duharanire kugira ngo tube umwe. Njyewe nicyo nabona muri uyu mugoroba, kuko koko iri somo kuri twe n'urukozasoni, n'urukozasoni kuri iyi si, kuri twe n'agahomamunwa tuvuga ngo twamenye Imana, ariko kubera ko twagize Imana tukabona umutagatifu muri twe wemeye gutanga ubuzima, natwe tuba abahamya b'urwo rukundo tubikuye ku mutima, yenda hari Imana yazaca inkoni izamba ikatwumva, ariko twiringiye impuhwe zayo. Niyo mpamvu dukomeje kuyitabaza mu Kristo Yesu akozwe abavandimwe. Abavandimwe bavuze tinyibukije numva ni Musa warimo aganira n'Imana, Imana yaturimbura Abisirayeli akajya avugana ese ahari wenda nta na 50 bagusenga ko kuba abakristo uribo kugira ngo ugire impuhwe iki gihugu. Arakomeza kugeza ubwo yashyitse ku murongo umwe, nanjye mpise nibaza ese Imana kuko urarakaye ibyo wabuze n'umuntu umwe gusenga kuko akomeje kandi kugira ngo tukugirire nyagasani kuko akomeje kwereka uburakari bukomeye, ariko nyine nanjye ibibazo byinshi kugira aho mvuga ni basi habuze kugira ngo utugirire impuhwe, ariko buri Imana twarababaje buriya turi abakristo b'inyuma ariko mo indani ntabwo turi abakristo. Marie Jeanne niwe warimo avuga ngo dusukure inyuma ariko imbere haraboze, ariko kubwira ijambo rya kubetse ubwo rinaduha akanya kugira ngo twisuzume dusubire muri twebwe, hanyuma twiyigeho iby'Imana abaca bugufi bagasaba imbabazi. Imana yahawe Dawidi imbabazi z'iteka bitewe n'uko Dawidi yagiye Imana agapfukama akarambarara akavuga ati nacumuye ndi umunyabyaha mbabarira. Kungarutse umuvandimwe atangira avuga ngo kuba muri ino si nta cyaha kuri kuko biratunguye, ariko burya Imana niyo irabizi, ariko icyo dusaba ni uguca bugufi tugasaba imbabazi. Kuko bisa nkaho tumaze kwirambira tumaze mbese byarayigenze sinkeneye ko muza kumvira amahoro, sinkeneye ko mutura amaturo y'inyuma gusa idani mutabishaka hari ariko burana ndagaruka ubwo ni wacu mu gihugu kuko birakomeye. Dusigaye twibaza ngo se Imana kuko waratubagiwe ese kuko waratereye ibyo uzatureka tugapfa tugashira, kuko iyo urebye abishe Kizito ukareba ubutumwa yari afite ukareba abandi benshi benshi bahita babura n'abapfa uhita wibaza ngo kuko Imana agahinda kwenda ariko mureke tutakambe tumeze ko dushoboye twisubiremo natwe kugira ngo nawe dusenga koko agire ku Mana. Murakoze ndumva ari byo nkuru. Mucyo twisunge impuhwe za nyagasani dutabaze ijuru maze dusabe Imana itubabarire ice inkoni izamba itwereke impuhwe zayo itwereke icyo tugomba gukora kandi tuyemerere idukoreshe. Ndemera Imana Data ushobora byose waremye ijuru n'isi, ndemera umwana wayo w'ikinege Yesu Kristo umwami wacu
asa nk'ubwo ari umutagatifu akabyarwa na Bikira Mariya, akababara ku ngoma ya Ponsiyo Pilato, akabambwa ku musaraba, agapfa agahangwa akamanukira mu irimbi, ku munsi wa gatatu akazuka akajya mu ijuru, akaba yicaye iburyo bw'Imana Data ushobora byose, nawe azabaze gucira imanza abazima n'abapfuye. Nemera Roho Mutagatifu, Kiliziya Gatolika ntagatifu, n'urusange rw'abatagatifu, nk'uko abanyabyaha bikizwa, nk'uko abantu bazazuka bakazabaho iteka. Amina. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yegere hose, icyo ushaka gikorwe mu nsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Fungure dutungure de none, tubabare ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabara abaducumuyeho, ntuduterane mu bitwoshya, ahubwo udukize icyago. Amina. Nakuramutsa Mariya, uje ni muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu, umubyeyi w'Imana, ayidusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Nakuramutsa Mariya, uje ni muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu, umubyeyi w'Imana, ayidusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Nakuramutsa Mariya, uje ni muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu, umubyeyi w'Imana, uradusaba twanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Yubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, ubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Dawe Mana Uhoraho, ngo utuye umubiri n'amaraso, Roho n'Umwana by'Umwana wukunda cyane, Umwami wacu Yezu Kristu, ngira ngo nkongerere ibyaha byacu byose n'iby'isi yose. Amina. Kuko ububabare bwe bukabije, tugiriye impuhwe kandi ugirire n'isi yose. Kuko ububabare bwe bukabije, tugiriye impuhwe kandi ugirire n'isi yose. Kuko ububabare bwe bukabije, tugiriye impuhwe kandi ugirire n'isi yose. Kuko ububabare bwe bukabije, tugiriye impuhwe kandi ugirire n'isi yose. Kuko ububabare bwe bukabije, tugiriye impuhwe kandi ugirire n'isi yose. Kuko ububabare bwe bukabije, tugiriye impuhwe kandi ugirire n'isi yose. Kuko ububabare bwe bukabije, tugiriye impuhwe kandi ugirire n'isi yose. Kuko ububabare bwe bukabije, tugiriye impuhwe kandi ugirire n'isi yose. Kuko ububabare bwe bukabije, tugiriye impuhwe kandi ugirire n'isi yose. Kuko ububabare bwe bukabije, tugiriye impuhwe kandi ugirire n'isi yose. Dawe Mana Ihoraho, Dawe Mana Ihoraho, ngutuye umubiri n'amaraso, Roho n'Ubumana by'Umwana wawe ukunda cyane, Umwami wacu Yezu Kristu, ngira ngo nkongere ibyaha byacu n'iby'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. Dawe Mana Ihoraho, utuye umubiri n'amaraso, Roho n'Ubumana by'Umwana wawe ukunda cyane, Umwami wacu Yezu Kristu, kugira ngo nkongere ibyaha byacu byose n'iby'isi yose. Amina. Ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. Ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. Ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose.
n'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. ububabare bwa Yezu bukabije, Tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. ububabare bwa Yezu bukabije, Tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. ububabare bwa Yezu bukabije, Tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. ububabare bwa Yezu bukabije, Tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. ububabare bwa Yezu bukabije, Tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. ububabare bwa Yezu bukabije, Tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. ndabona n'ihoraho. Ngutuye umubiri n'amaraso, roho n'ubumana by'umwana wawe ukunda cyane, Mwami wacu Yesu Kristo, kugira ngo mpongerere ibyaha byacu byose n'iby'isi yose. Amina. Kubw'ububabare bwe bukabije, Tugirire impuhwe kandi usigire n'isi yose. ubwoba bwe bukabije, Tugirire impuhwe kandi usigire n'isi yose. ubwoba bwe bukabije, Tugirire impuhwe kandi usigire n'isi yose. ubwoba bwe bukabije, Tugirire impuhwe kandi usigire n'isi yose. ubwoba bwe bukabije, Tugirire impuhwe kandi usigire n'isi yose. kubw'ububabare bwe bukabije, Tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. kubw'ububabare bwe bukabije, Tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. kubw'ububabare bwe bukabije, Tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. kubw'ububabare bwe bukabije, Tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. kubw'ububabare bwe bukabije, Tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. ubwoba bwe bukabije, Tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. dawe Mana ihoraho, Utuye umubiri n'amaraso, roho n'ubumana by'umwana wawe ukunda cyane, Umwami wacu Yesu Kristo, ngira ngo mpongerere ibyaha byacu byose n'iby'isi yose. Amina. Ubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigire n'isi yose. ubw'ububabare bwe bukabije, Tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. ubw'ububabare bwe bukabije, Tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. ubw'ububabare bwe bukabije, Tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. ubw'ububabare bwe bukabije, Tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. ubw'ububabare bwe bukabije, Tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. ubw'ububabare bwe bukabije, Tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. ubw'ububabare bwe bukabije, Tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. ubw'ububabare bwe bukabije, Tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. ubw'ububabare bwe bukabije, Tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. ubw'ububabare bwe bukabije. Impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. Dayimani uhoraho, Utuye umubiri n'amaraso, roho n'ubumana by'umwana bakunda cyane, Umwami wacu Yesu Kristo, kugira ngo mwongerere ibyaha byacu byose n'iby'isi yose. Amina. Mana nyir'ubutagatifu, Mana y'imbaraga, Mana ihoraho, tugirire impuhwe. Mana nyir'ubutagatifu, Mana y'imbaraga, Mana ihoraho, tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. Mana nyir'ubutagatifu, Mana y'imbaraga, Mana ihoraho, kandi uzigirire n'isi yose. Yezu wacu, Tubabarira ibyaha byacu, kandi utsinde ingaruro z'abantu bose, kandi uziyobore inzira yacu, cyane cyane ibyo twakeneye mu isarabo, maze ubere uruzungu n'iz'abanyabyaha b'isi yose. ukurikijeho ibisoresho by'impuhwe z'Imana. Impuhwe z'Imana, aho yabarije ijwi ry'ubutatu butagatifu. Impuhwe Turakwiringiye. z'Imana, aho igaragaza ububasha bwayo buhanitse. Turakwiringiye. Impuhwe z'Imana, aho waremye roho zo mu ijuru. Turakwiringiye. Impuhwe z'Imana, aho tuvana amasuka dushyira mu buzima. Turakwiringiye.
w'Imana Mwezi Imana w'ubyumvira isi n'ikirere turakwiringira. turakwiringira. Mwezi Imana w'uduha ubuzima bw'iteka. Turakwiringiye. Mwezi Imana w'uturinda ibihano twari dukwiye. Turakwiringiye. Mwezi Imana w'udukura mu makuba duterwa n'icyaha. Turakwiringiye. Mwezi Imana wowe wasakaye mu isi muri jambo wigize umuntu. Turakwiringiye. Mwezi Imana wowe wagaragajwe by'umwihariko n'ibikomere bya Kristo. Turakwiringiye. Mwezi Imana wowe umutima mutagatifu wa Kristo. Turakwiringiye. Mwezi Imana wowe waduhaye Bikira Mariya mutagatifu ngo tube umubyeyi w'impuhwe zawe. Turakwiringiye. Mwezi Imana ugaragarira muri Kiliziya y'isi yose. Turakwiringiye. Mwezi Imana uboneka mu masakramentu matagatifu. Turakwiringiye. Mwezi Imana usutse kandi usendereye mu isakramentu rya batisimu n'iry'imbabazi. Turakwiringiye. Mwezi Imana utagira urugero mu isakramentu ry'ubusasaridoti n'iry'ukaristiya. Turakwiringiye. Mwezi Imana wo duhamagarira ukwemera gutagatifu. Turakwiringiye. Mwezi Imana wo tumenuka neza ikagatifuza. Turakwiringiye. Mwezi Imana wo utagatifuza imitima urava. Turakwiringiye. Mwezi Imana we mizero y'abarwayi n'imbabare. Turakwiringiye. Mwezi Imana we mpuza y'ikinyarwanda. Turakwiringiye. Mwezi Imana w'imizero y'abigeze. Turakwiringiye. Mwezi Imana w'uduhora iruhande. Turakwiringiye. Mwezi Imana w'utumenyetso ngabire zawe. Turakwiringiye. Mwezi Imana w'amahoro y'abasamba. Turakwiringiye. Mwezi Imana w'uturinda umuriro w'iteka. Turakwiringiye. Mwezi Imana worohereza roho ziri muri purigatori. Turakwiringiye. Mwezi Imana w'ubwiza buhimbaza abatagatifu bose. Turakwiringiye. Mwezi Imana w'ibanga ridahezwa ry'ukwemera. Turakwiringiye. Mwezi Imana w'isoko idakama ibitangaza. Turakwiringiye. Imana ni nyampuhwe kandi ni nibambe, itinda kurakara kandi ikagira urugwiro. Niyo mpamvu ndaririmba impuhwe za Nyagasani ubuziraherezo. Dusabe. Nyagasani Mana ugira impuhwe zihebuje ukagira n'imbabazi zidashira, turebana ubwuzu maze utwongere mu bikorwa by'impuhwe zawe. Turinde kwiheba kabone n'ubwo twaba mu magorwa akabije, ahubwo duharanire ugushaka kwawe gutagatifu k'urukundo n'impuhwe, tubigiranye kwizera kudahwema kwiyongera. Tubigusabye ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Amina. Amina. Amaraso n'amazi byavutse mu mutima wa Yezu soko y'impuhwe atugirira. Turabiringiye. Amaraso n'amazi byavutse mu mutima wa Yezu soko y'impuhwe atugirira. Turabiringiye. Amaraso n'amazi byavutse mu mutima wa Yezu soko y'impuhwe atugirira. Turabiringiye. Kwiragiza impuhwe z'Imana n'insunzi impuhwe zawe, Mana igira ubuntu, wowe mwiza wenyine rukumbi. Nubwo ndi umunyabyago cyane kandi nkagira n'amakosa menshi, nizeye impuhwe zawe kuko uri umubyeyi w'impuhwe zose kandi ukaba Imana itanga ihumure ryuzuye, haba mu ijuru ndetse no munsi. Ntawigeze yumva ko hari uwo yiringira impuhwe zawe waba waratereranye. Mana nyir'imbabazi, ni wowe wenyine ushobora kunkiza. Ntuzigere unsubiza inyuma igihe cyose nzaba niyeguriye umutima wawe ugira impuhwe, kuko nta n'umwe wigeze usubiza inyuma niyo yaba ari umunyabyaha ukabije. Mukiza mwiza, wowe wasezeranye ko isi n'ijuru byarimbuka aho kugira ngo roho yiringire impuhwe zawe zibure, kora ku buryo roho yose ikwiyegereje ihabwe imbabazi, ihumure n'izindi neema z'urufaya. Amina. Amina. Twiyambaze Mutagatifu Tereza w'Umwana w'Uruhanga Rutagatifu. Mutagatifu Tereza,
yadusezeranyije ko azaba mu ijuru agirira neza abatuye isi. Sinshaka na busa kunebwa umunsi nageze mu ijuru. Nzakorera Kiliziya, nsabire na roho mbisabye Uhoraho, kandi ndizera ko rwose azabimpa. Tuzirikane mu byo Tereza yasize yanditse, duture Imana ubuzima bwacu. Mana yanjye, ntibikabe ko nacibwa intege n'akaga kampora imbere, ahubwo mu kwizera nje ngusanga nzirikana ko atari abazima bakeneye umuganga, ahubwo ari abarwayi. Ndakwinginze ngo unkize, dukize, utubabarire. Natwe tuzahora twibuka ko roho wababariye ibikomere isabwa gukunda kurusha izindi. Dusabe. Tereza Mutagatifu, sabira mbashe kwiringira koko impuhwe Imana ingirira, nanjye nige kubabarira abandi nk'uko Imana imbabarira. Mutagatifu Tereza w'umwana Yezu, ndakwinginze udusoromere amaroza mu busitani bwo mu ijuru, maze utwoherereze urwibutso rw'urukundo. Sabira Nyagasani, Imana kuduha ibyo twifuza, cyane cyane nk'umuryango remezo wa Kizito Mihigo, turagusaba ko intumwa y'amahoro yakwandika ubuhire impumuro y'ubutagatifu yahumura mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, kugira ngo abere urugero urubyiruko, cyane cyane rw'u Rwanda rw'ejo, kugira ngo igihugu cyacu kive mu kaga, hanyuma kigira amahoro n'urukundo kandi cy'ubwumvikane, nk'uko Mutagatifu Kizito yabisabye. Kandi umbwire ko nzamukunda buri munsi kurushaho. Amina. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe niryubahwe, ingoma yawe igire hose, icyo ushaka gikorwe mu nsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Fungura ridutungura iduhe none, utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho. Ntudutererane mu bitwoshya, ahubwo dukize icyago. Amina. Ndakuramutsa Mariya wuzuye n'impuhorana n'Imana, wahebuje ababyeyi bose umugisha na Yezu umwana wabyara asingizwa. Mariya Mutagatifu, mubyeyi w'Imana, urajye udusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ubaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nk'uko bisanzwe iteka, nibaho n'ubu n'iteka ryose. Amina. Dusabe Tereza Mutagatifu, nsabira ndeke kubaho mperanwe n'amateka y'ibyahise ntashobora kugira icyo mpinduraho, ndeke no kubaho mpanze amaso ibizaza nyamara bitaragaragara, ahubwo mbeho uyu munsi. Ngumana na Yezu utajya unsiga. Mutagatifu Tereza w'umwana Yezu, turakwinginze ngo dusoromere ururabo rwa roza mu busitani bwo mu ijuru, maze utwoherereze urwibutso rw'urukundo. Amina. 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 Dukomeze dutura ishapule yo gusaba amahoro. Nyagasani, tumusaba amahoro yo mu mutima yacu, amahoro mu miryango yacu, ndetse n'amahoro ku isi yose, cyane cyane mu karere k'ibiyaga bigari. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yegere hose, icyo ushaka gikorwe mu nsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Fungura udutungura iduhe none, tubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntuduterane mu bitwoshya, ahubwo udukize icyago. Amina. Ndakuramutsa Mariya wuje n'impuhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyara asingizwa. Mariya Mutagatifu, mubyeyi w'Imana, wadusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Nibaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nk'uko bisanzwe iteka, ubaho n'ubu n'iteka ryose. Amina. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yegere hose, icyo ushaka gikorwe mu isi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifungure ridutungura iduhe none, tubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntuduterane mu bitwoshya, ahubwo dukize icyago. Amina. Ndakuramutsa Mariya wuje n'impuhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyara asingizwa. Mariya Mutagatifu, mubyeyi w'Imana, urajye udusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ubaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nk'uko bisanzwe iteka, yubahwe n'ubu n'iteka ryose.
yose amina. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ni ryubahwe, ingoma yawe niyongere hose, icyo ushaka n'igikorwa mu nsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutungure duhe none, tubabarire ibicumuro byacu kuko natwe turi abaducumuyeho, ntuduterane mu bitosha ahubwo dukize icyago. Amina. Nimubaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Ndakuramutsa Mariya. Ndakuramutsa Mariya, wuje n'Imana n'Imana, wahebuje ababyeyi bose umugisha, na Yezu Mwana wabyara asingizwa. Mariya Mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajya udusabira twanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Nimubaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nk'uko bisanzwe iteka, ni wowe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe mu nsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutungure duhe none, utubare ibicumuro byacu nk'uko natwe tubara abaducumuyeho, ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago. Amena. Ndakuramutsa Mariya, wuzuye neza muhorana n'Imana, wahebuje ababyeyi bose umugisha, na Yezu Umwana wabyara asingizwa. Mariya Mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajya usabira twanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amena. Nihubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nk'uko bisanzwe iteka, ni wowe n'ubu n'iteka ryose. Amena. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe niryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe mu nsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ndakuramutsa Mariya, wuzuye neza muhorana n'Imana, wahebuje ababyeyi bose umugisha, na Yezu Umwana wabyara asingizwa. Mariya Mutagatifu, Ubawe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Ifunguro ridutungure duhe none, tubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago. Amina. Mariya Mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajya udusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Imana Data na Mwana, nk'uko bisanzwe iteka, ni wowe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yegere hose, icyo ushaka gikorwe mu nsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Fungura dutungure iduhe none, tubabare ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabara abaducumuyeho, ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje neza muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu Umwana wabyara asingizwa. Mariya Mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajya udusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ni wowe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nk'uko bisanzwe iteka, wowe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Mwamikazi uduha amahoro. Dusabire. Mwamikazi uduha amahoro. Udusabire. Mwamikazi uduha amahoro. Udusabire. Isengesho ryo kwiyambaza Malayika Mikayeli Mutagatifu. Malayika Mikayeli Mutagatifu, dutabare mu ntambara turwana, dukize ubugome n'imitego ya Shitani. Turagusaba twiyoroheje, Nyagasani Imana yidutsindire. Kandi ku bubasha bwe, wowe mutware w'ingabo zo mu ijuru, urohe mu muriro Shitani na roho mbi zose zijarajara ku isi zishaka koreka roho z'abantu. Amina. Isengesho rya Mutagatifu Francisco w'Assisi. Nyagasani, ngira umugabuzo w'amahoro yawe, ahari urwango mpashyire urukundo, ahari ubushyamirane mpashyire kubabarirana, ahari amacakubiri mpashyire ubumwe, ahari ukuyoba mpashyire ukuri, ahari ukujijinganya mpashyire ukwemera, ahari ukwiheba mpashyire ukwizera, ahari icuraburindi mpashyire urumuri, ahari agahinda
amashyi y'ibyishimo nyagasani, aho gushaka guhozwa njye mpoza abandi, aho gushaka kumva njye numva abandi, aho kwikundisha njye nkunda abandi, gutanga ari guhabwa, uwibagirwa ari konka, ubabarira ntubabarirwa, uhara amagara ye ubugingo bw'iteka. Amina. Amina. Sengesho mutagatifu Mihigo yasengaga muri gereza. Muvandimwe wanjye Yezu Kristu wabambwe ku musaraba, uranzi neza, uzi uko nteye, uzi ibitekerezo byanjye, uzi ibyo nkeneye, ibinshimisha n'ibinkomeretsa umutima. Si ngombwa kwirirwa nkubwira ikindi ku mutima, uzi byose. Uyu musaraba unshenguye ibitugu, uwuzi uburemere bwawo kundusha. Ntabwo nje imbere yawe ngamije kugusaba gukuraho iki kigeragezo kitanyoroheye, ahubwo ndagusaba kucyifashisha mu gushaka ko Imana Data gukorwe munsi kimwe no mu ijuru. Ndifuza cyane kunyurwa bidasubirwaho no gushaka kwawe. Uzahora kumbera impamvu y'umunezero nyakuri. Kuko nzi uko wantoye ngo nkubere umwigishwa n'umuhamya. Umurimo watangiye muri igihe ukomeze kugera mu ndunduro, kugira ngo izina ryawe rirusheho guhabwa ikuzo n'icyubahiro. Amina. Amina. Isengesho Kizito Mihigo yavugaga igihe cyose yabaga ari kumwe n'urubyiruko. Nyagasani Imana, korera mu rubyiruko rwacu, rube urumuri rushya, rumurikira u Rwanda rw'ejo. Hindura igihugu cyacu kirangwe n'urukundo rwa kivandimwe. Cyubahiriza ubumuntu, amahoro n'ubwiyunge biva ku mutima. Amina. Amina. Isengesho ry'umuryango remezo dusaba ko Mihigo Kizito yakwandikwa mu gitabo cy'abatagatifu. Dusabe Mana Data nyir'ubuntu budashira, ukaba umugenga w'ibihe n'amateka, wakunze isi cyane igera n'aho icunguza umwana wawe, maze mu bantu utonesha bamwe ngo bakubere abahamya. Turagushimira, tugusingiriza impano wahaye u Rwanda n'isi yose muri Mihigo Kizito. Wavukiye ku butaka butagatifu bwa Kibeho mu mwaka Bikira Mariya nyina wa Jambo yigaragarije Abanyarwanda. Wamuhanze impano zitagira ingano, umutaka w'igikundiro no kuranga, umutanagishwa w'intera rikagira umwe umuhanuzi, umuhanzi n'umuhanuzi w'ibihe byose. Yabanye natwe dusangira ibyiza kimwe n'amagorwa, ariko umutima we wurinda umugeraho w'urwango n'ubwikunde. Arenga amacakubiri, atsinda irondakoko, akubera umuhamya ukwiyeho rukomeye. Yahamije ko ikizakiza u Rwanda ari ukureshya kw'abana barwo bakemera ko bose ari bamwe imbere yawe, ndetse ko n'abatabarutse bose bakwiye kwibukwa no gusabirwa, tukava dutyo mu cyunamo kitundi ikiye nk'igicuku cy'urupfu, tukemera ko uwazutse yakiriye abacu, kuko hakurya y'imva hari ubugingo. None rero Mana yacu, Mana idukunda, ikumva amaganya yacu, turagutakambiye twiziritse ku gishura cya nyina wa Jambo, ngo uruhu wawe agaragare mu kirere cy'u Rwanda nk'inuma y'amahoro. Tuvugirwa na Mihigo Kizito hagaragara ibitangaza byose imitima y'umukunda, bityo tugaragarize ko wamwakiriye iwawe mu bahire. Nanjye rero umwana wawe w'umunyabyaha ariko wicujije, mpfukamye imbere yawe ngusaba ngo wuzuze icyifuzo cyanjye, ugirire Mihigo Kizito wakunyuze ngirirwe ubuntu mu byo ngusaba. Nyagasani Mana yacu, turagusaba imbaraga zo kugukorera icyo dushakaho. Turagusabye ngo twuhagire, udusukure, maze amasengesho tuguture abe amasengesho ahumura neza, aho kuba amasengesho y'umuvumo. Turagusabye Nyagasani ngo uduhe amahoro mu mitima yacu, uduhe amahoro mu miryango yacu, duha amahoro mu isi yose. Turagusaba Nyagasani wakire
amasengesho twagutuye muri iyi noveni yacu, dusabira umuryango remezo n'abawugize, tugutura urugendo nyobokamana tugiye gukora Eliziye, tugutura u Rwanda rwacu n'Abanyarwanda, tugutura isi yose. Ndetse Mana, uyu munsi watwibukije, waduhaye ijambo ridukomereye, turagusabye kugira ngo buri wese yisuzume, umuhe ingabire yo kwisuzuma, maze tukugarukire, udusukure, utwinogereze, maze tugaragare imbere yawe nk'abana bicujije kandi bifuza kugendana nawe no gukora ugushaka kwawe. Bitume ndushaho kukubera umusemburo w'amahoro n'ubwiyunge muri iyi si. Tube benshi tugushimira, bityo na kiliziya yawe ivugururwe. Nawe rero Kizito Mihigo, mwana wacu, wabaye umuhamya ukwiye, wabaye umuhamya w'ubumwe n'ubwiyunge mu bantu. Tuvuganira ijabiro kwa Jambo aho wadutanze. Imihigo yawe tuyigire iyacu, tukwigireho ubutwari dutsinde ubwoba, natwe twitabire guhamya Yezu aho rukomeye, kuko amaherezo yacu ari ukubana nawe. Umurinzi mwiza w'akarere k'ibiyaga bigari, utoza Afurika yacu kuririmba amahoro n'ubumwe, isi yose ivume iwacu icyo yari yarabuze mu bantu, bityo Imana yacu irusheho guhabwa ikuzo n'icyubahiro, ubu n'iteka ryose. Amina. Bikira Mariya nyir'impuhwe, tubuke ko ntawigeze kumva ko washubije inyuma baguhungiyeho, agutakambira ngo umurengere umusabire. Nicyo gituma tukwizera, turakugana, tukuganyira, uduhagarare ko turi abanyabyaha. Mubyeyi w'Umukiza, ntiwirengagize ibyo tukubwira, ubyumve ubyiteho. Amina. Ibisiza n'imisozi bitaratangira kuremwa, Imana yari igufite mu bitekerezo byayo kuva w'isi itangirira. Mu moko menshi y'abantu baririmba Imakurata, ni wowe Mariya umubyeyi, ibisiza n'imisozi bitaratangira kuremwa, Imana yari igufite mu bitekerezo byayo. Mubyeyi wita ku mpabe, kebuka u Rwanda turimo, hari benshi batakuzi, wahe nabo kukumenya. Ibisiza n'imisozi bitaratangira kuremwa, Imana yari igufite mu bitekerezo byayo. Abatagatifu namwe abatagatifu kazi muri imbere y'Uhoraho, mudusabire. Abamarayika bacu barinzi, mudusabire. Mwamikazi wa Kibeho, mudusabire. Mana yaduteranirije hamwe, iduhe umugisha, turinde icyago, maze tugeze mu bugingo bw'iteka. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.